nongeye kubasuza nako mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Turi ku mugoroba wo ku itariki 9 ukwezi kwa mbere mwaka w'2024. Nongeye kubahereza ikaze mwese mwakora komeje kugenda avugwa kuri uyu mugoroba wo ku itariki 9. Ni ibintu biba bitaba byoroshye rero, ni ibintu navuga ko bigeze ahakomeye cyane muri Repubulika Iharanira na Demokarasi ya Kongo. Ubu niho twerekeje amaso yacu kugira turebe ibikomeje kugenda bibera muri iki igihugu. Turazakwibanda ku ngingo zitandukanye ariko nubundi zirebana n'ibijyanye n'umutekano w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndaza gukomoza ku bijyanye n'imirwano uyu munsi uko yiriwe, ndetse nuko bimeze ku bijyanye n'izi CH4 zikomeje kugenda bigaragara ko zirasa ku baturage mu gace ka Nyongera. Uyu munsi drone ibivugwa ko yasigaye, dore ko imwe M23 yamaze kuba iyihanura. Biravugwa ko yongeye gufata ikirere cya Nyiragongo rwose ikacyogoga, ari nako irasa abaturage batuye mu gace ka Nyongera. Turaza kuba tubigarukaho byose uko ibintu bimeze, ndetse na situation y'urugamba uko ihagaze muri uyu mugoroba. Hanyuma ikindi kintu ngira ngo tuze gukomozaho ni bijyanye na Felix Antoine Tshisekedi Chirumbo no kuba yatera u Rwanda, ndetse byamaze kuba bigaragara yuko yandikiye ibaruwa ubuyobozi bwa Sadeke abusaba ko bwamufasha ku mugambi yihaye karunduraho kuba yatera u Rwanda. Gusa Lawrence Kanyuka hari amagambo yamaze kuba asubiza hakimara kujya hagaragara ibaruwa yanditswe n'ubundi na Felix Antoine Tshisekedi ayandikiraho ubuyobozi bwa Sadeke muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndetse uyu mugabo bita Lawrence Kanyuka uvugira M23, benshi bakomeje kumwita umwiyemezi inyuma yo gutangaza yuko igisirikare cya Kongo ndetse n'ingabo za Sadeke ubushobozi bwo kuba barasa mu Rwanda batabufite rwose. Bakavuga ati nyakubahwa Lawrence Kanyuka, aho ngaho urarengereye iki gihugu ubushobozi kirabufite. Ndetse kandi M23 nubwo mukomeje kugenda munanira iki gisirikare cya Congo FARDC ndetse n'ingabo za Sadeke, nago ingabo za Sadeke zirazamo neza, niyo mpamvu mukomeje kugenda munanirana. Niko twakubwira ntambasubizaga Lawrence Kanyuka nyuma yo gutangaza yuko u Rwanda rumaze imyaka myinshi rwitegura Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo imaze imyaka 5 yonyine itakandiraho. Ibyo ngibyo byose turi buze kubigarukaho tubisesengure turebe uko ibintu byifashe. Hanyuma ikindi kintu navuga ko gikomeje kugenda kivugwa kuri uyu mugoroba wo ku itariki 9 turi bukomozeho ni bijyanye n'abaturage n'ubundi batuye mu duce dutandukanye mu ntara zitandukanye muri iki gihugu. Yaba abaturage batuye muri Katanga, abaturage batuye Rubumbashi n'ubundi ni muri Katanga hangaha, abaturage batuye muri Ituri, abaturage batuye muri Kasai, bose turi buze kuba tugaruka tubirebe uko abaturage situation muri aka kanya. Abaturage bigomeje kugera bigaragara ko bakora imyigaragambyo mu bihe bitandukanye. Ndagira ngo tuze kurebera hamwe byose ibikomeje kugenda bivugwa muri uyu mugoroba. Urugo rwa Moise Katumbi nyuma yuko rugoswe n'abasirikare ba Congo, kuri ubu ngubu biravuga ko umubare w'abasirikare bari bagose uru rugo ukomeje kwiyongera nyuma yaho komisiyo y'amatora muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo seni itangaje ko urugo rwa Felix urugo rwa Moise Katumbi rugomba kugotwa, ndetse bikahita bishyirwa mu bikorwa bakimara gutangaza yuko rugomba kuba nyine rucungirwa umutekano, kubera ko batizeye neza ko uyu mugabo Felix Antoine Tshisekedi adashobora kukomeza kubiba urwango mu baturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mu rwego rwo kugira ngo bakomeze ibikorwa byo gukora imyigaragambyo muri iki gihugu. Ubwo ni ku ruhande rw'abatarigeze bishimira imigendekere y'amatora. Sero bakavuga kuti urugo rwa Moise Katumbi rugomba kugotwa uko byagenda kose. Uyu mugoroba rero ku itariki 9 byamaze kuba bimenyekana ko umubare w'abasirikare wamaze kwiyongera, ndetse ni nako kandi abaturage nabo bakomeje kwiyongera bavuga kuti muharara tuharara. Nuko nguko bimeze, ni nayo makuru navuga ko tugiye kugarukaho. Reka nkwibutse ko byoroshye cyane gukora ku ijambo subscribe cyangwa abone, hanyuma kugira ngo tujye tubana n'ubundi mu makuru yose dukomeza kugenda tukugezaho. Ahangaha byabibabaje cyane rwose utarakora subscribe, nyamara fungura ikiganiro ukacyumva ukagenda nta like. So rero aka niko kanya kugira ngo ubikore, kugira ngo ibintu bikomeze kugenda bigenda neza cyane. Ni nuko nguko dutangiye iby'aya makuru yacu nta gutinda, mbagira ngo mbakubitire mbahereza amakuru rwose abakomeje kugenda avuga ku kibuga cy'imirwano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse n'amakuru yose
abakomeje kugenda cyara mu gihugu hose cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Navuga ko uyu mugoroba ari indi episode igezweho mu bijyanye n'ibivugwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho kugeza kuri ubu ngubu iki gihugu n'ubundi M23 ikiri mu ntambara ihanganyemo n'igisirikare cya Kongo FARDC. Uyu mugoroba makuru yatubwira yuko indege ya drone yasigaye mu bwoko bwa CH4 muri ebyiri zari ziri mu kirere cyo ku itariki 8 ndetse na 7 nibwo zakomeje kugenda bigaragara ko ziri mu kirere cya Nyiragongo ku itariki 8 ndetse na 7, gusa imwe ikaza kuba ihanurwa kuri izi tariki 8. Hanyuma nyuma yuko indege ya drone mu bwoko bwa CH4 imanuwe mu kirere rwose ikayikubita muri parike ya Nyiragongo, byamaze kuba bimenyekana ko itara hanuwe yindi nayo mu bwoko bwa CH4. Izi ni zimwe mu ndege zihenze cyane, dore kwigura hagati ya miliyoni 1 ndetse na miliyoni 2 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uri kumva ko ari amafaranga menshi cyane, ni miliyari y'amanyarwanda. Urumva ko ni amafaranga menshi cyane, ni nka bije y'igihugu. So rero ukuntu rero byifashe muri uyu mugoroba nuko iyi drone yasigaye yongeye gucaracara mu kirere cya Nyiragongo, ni nako kandi yarashe mu bice birimo agace ka nyongera katuyemo abaturage batandukanye, irongera irasa ahahoze hari ibirindiro ndetse n'ikigo cya gisirikare cyahoze kirimo abasirikare ba Uganda. Bikaba bikekwa ko kuri ubu ngubu hitorezamo abasirikare ba M23, ndetse ikaba ari nayo mpamvu nyamukuru yatumye iyi drone ikomeje kugenda yibasira aka gace ka nyongera. Amakuru akomeza kugenda tugiraho muri uyu mugoroba baragaragaza yuko iyi drone yo mu bwoko bwa CH4 yaje muri aka gace ndetse kurasa kuri iki kigo cya gisirikare ahagana ku isaha y'12:00 rwose. Urumva ko nta minota myinshi ishize, ndetse ibingibi bikaba byatumye abantu benshi bakomeza kwibaza bati ese aba baturage batuye muri aka gace kanyongera muri Nyiragongo baraza kugana hehe, ko twabonye abaturage batandukanye batuye muri teritwari ya Masisi bahunga imirwano n'ubundi ikomeje guhuza imitwe ibiri iri mu kitwa Wazalendo ni APCLS ndetse na Codeco, bagahungira muri Kivu y'Amajyepfo nyuma yuko bigaragaye ko ibijyanye n'umutekano muri Kivu y'Amajyaruguru muri teritwari ya Masisi bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane kandi cy'ingutu. Bakavuga bati reka twebwe tube twigiriye muri Kivu y'Amajyepfo hanyuma turaza kugaruka umutekano nugaruka. Abaturage rero batuye mu gace ka Nyongera muri Nyiragongo nabo bakomeje kwibaza bati ese twebwe turagana he ko tubona ibijyanye n'imirwano hano bikomeje kugenda byiyongera, kandi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikaba ikomeje kugenda tugabaho ibitero bya drone, ndetse izi drone biravugwa ko abazihishe inyuma bari no kuzikoresha ntabwo ari abasirikare ba FARDC, ahubwo nabambari b'igisirikare cya FARDC, ubwo turavuga abacancuro b'abanyarumaniya na abazungu bari gukoresha izi drone. Ndetse biravugwa ko umujinya wabaye mwinshi nyuma yuko M23 ihanuye CH4 drone yabo rwose igashita ishwanyagurika, kandi ari mu zimwe mu ndege zihenze cyane iki gihugu cyakuye mu gihugu cy'Ubushinwa, ndetse ikaba ari n'imwe mu ndege zikoreshwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bijyanye n'ubutasi ndetse n'intambara mu bice bitandukanye. Bigaragara ko nyine Leta Zunze Ubumwe za Amerika wenda ziba zigiye gushoramo imirwano, amakuru niko akomeza kugenda abivuga. Uyu mugoroba rero ati wifashe gute? Uyu mugoroba mu gace ka Nyiragongo n'ubundi niho ari kumvikana imirwano ikomeye cyane, ibijyanye n'amakompora, ibijyanye n'amamisiri akomeje kugenda avugwa hangaha. Nubwo iyi drone ku isaha y'12:00 yagaragaye muri iki kirere ndetse biri ku butumburuke bwo hejuru cyane kandi ifite umuvuduko udasanzwe, hari kwibazwa ese ni ukubera iki M23 yarashe iriya ndege, ese ubushobozi yabukuye he? Benshi bakomeje kugwa mu kantu bavuga ati ese burya M23 nayo ifite ubwo bushobozi. Uyu mugoroba rero uko imirwano yifashe, amakuru dukomeje kugenda ducukumbura ku mirongo y'imbere ku kibuga cy'imirwano, nuko M23 ndetse na FARDC mu mirwano iri kubahuza muri aka kanya hakomeje kumvikanamo ibijyanye n'ibiturika cyane, nako hakomeje kugenda humvikanamo imbunda ziremereye. Abaturage bakomeza kugenda batanga amakuru bakomeje kuvuga ko imbunda zumvikanye uyu munsi zitigeze zumvikana mu bihe byose byashize, dore ko ari urusaku rundi rudasanzwe bakomeje kugenda bumva. Ni nyuma yuko M23 itangaje ko ifite andi maniyo version cyangwa se imbunda zindi yabitse kandi yari yarateguye ko izashyira ahagaragara ubwo bazaba bari guhangana n'ingabo za Sadeke. Kuri ubu rero bavuga ko izi ngabo za M23 zamaze kuba zigaragaza yuko ibijyanye no guhangana n'izi ngabo za Sadeke bamaze kuba rero babyitegura neza, kandi intwaro zose ziri ahagaragara biteguye guhangana na
ningabo za Sadeke nubundi. Uyumugoroba rero hamaze kuba hasoka ibaruwa isohowe ni nubundi n'umujyi wa Kinshasa igaragaza kubijyanye n'imirwano ibiri kuba kwizi tariki 9 ni ibaruwa rwose iri mu rurimi rw'Igifaransa yasohowe n'umuyobozi w'uyu mujyi wa Kinshasa avuga bati rwose ibijyanye n'imirwano mu burasirazuba bwa Kongo duhangayikishijwe n'abaturage bari mu burasirazuba bwacu bw'igihugu cyacu dore ko bakomeje kugenda bapfa umunsi kuwundi bagwa mu mirwano n'ubundi guhuza inyeshyamba za M23 ndetse n'igisirikare cya Kongo. Ni breaking news ndirimo ngutambikiramo kugira ngo tukomeze kugenda dushingira ku makuru yose. Ati mu mwaka wa 2015 mu burasirazuba bwa Kongo ku itariki 22 z'ukwezi kwa mbere hikanzwemo igitero rwose gikomeye cyane ndetse byo biza kongera kumvikana mu mwaka wa 2021 ibitero bya M23 ibyo byose byahitanye abaturage benshi. Uyu munsi rero ku itariki 9 biragaragara ko ibitero byo guhitana abaturage mu burasirazuba bwa Kongo ndetse no guteza umutekano muke mu burasirazuba umutwe nyeshyamba za M23 uracyakomeje ibi bikorwa byabo ariko igisirikare cya Kongo FARDC gikomeje ibikorwa byo gushaka uko bagarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Ibyo kuba bavuga ko bahanuye drone y'igihugu cyacu ibyo ngibyo n'ibinyoma, drone zacu zose zirahari kandi zifite n'imbaraga zo gukomeza guhangana n'umwanzi. Ni breaking news isohotse muri aka kanya rwose ndi mu kiganiro nije muri studio hari amakuru menshi avugwa ko iyi guverinoma ya Kinshasa ishobora kongera ibikoresho ku mirongo y'imbere kugira ngo bahangane n'ubundi ni M23 ikomeje kwigira akaraha kajya he. Gusa Bertrand Bisimwa uyobora uyu mutwe nabakomeje kugaragaza yuko ubudahangarwa bwa M23 bwiteguye gukomeza gukora igihe cyose ingabo za Kongo ndetse na guverinoma ya Kongo igikomeza gushaka ko igikomeza kugaragaza ko ifite inyota yo guhangana na M23 kandi iki gisirikare aricyo kigaro gikomeza kugenda gihohotera abaturage. Ibyo nibiri kuvugwa kuri uyu mugoroba ku bijyanye n'imirwanire ndetse n'amakuru yose ari related n'imirwano ihuje M23 ndetse n'igisirikare cya Congo FARDC muri uyu mugoroba. Nkuko nabikubwiye reka twinjire ku bijyanye n'uyu mugabo Flex Antoine Tshisekedi Chilombo. Uyu mugabo yanditse ibaruwa rwose isaba ko isaba ingabo za SADC ko zamufasha gutera igihugu cy'u Rwanda ndetse izi ngabo za SADC zamaze kuba zimusubiza ko ziri mu kazi icyo batakora ari ugutera igihugu dore ko baje gutabara Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no kugarura amahoro n'umutekano biri bikomeje kugenda biba iyanga muri iki gihugu. Mibaruwa ndende rwose bamushubije bagize bati ntago twiteguye gutera igihugu runaka kuko ntago ari byo byatuzanye ahubwo twebwe twaje kugarura amahoro n'umutekano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntago twigeze tuza kurwa kugufasha kurwana n'ibihugu runaka. Ena amagambo Fresh Antoine Tshisekedi yasubije benshi bakimara kuyabona amagambo yashubijwe bahise bavuga bati ese koko izi ngabo za SADC zaba ziriseriye kuri rugamba ese koko icyazizanye nimba ari guhangana n'abanzi ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi Fresh Antoine Tshisekedi akaba basabye ko batera u Rwanda ndetse bakaba babyanze bakamuhakana rwose bakamubwira ko batatera igihugu cy'u Rwanda ndetse akaba ari amakuru yamaze kuba ajya hanze avuga ko izi ngabo za SADC byazizanye n'ubundi nk'uko zakomeje kugenda zibitangaza atari ugutera igihugu cy'u Rwanda ahubwo ari uguhangana nabo bigaragara yuko bakomeza kugenda bahungabanya umutekano wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse nyuma hakaza kujya amakuru ahagaragara avuga yuko ibijyanye n'imirwanire ndetse no kurwana na M23 nabyo atari byo byabazanye kubera ko baje kubungabunga amahoro n'umutekano ndetse no gusimbura ingabo za EAC kandi izi ngabo za EAC zikaba zitararwanaga na M23 ahubwo zari ziri mu bikorwa byo kubungabunga amahoro n'umutekano. Kuri ubu ngubu rero bari kwibazwa icyo izi ngabo za SADC kiri bukurikireho nyuma y'uko zishubije Fresh Antoine Tshisekedi ko zitazigera zimufasha ndetse Lawrence Kanyuka akaba yamaze gutangaza ati nimushaka kwirahuriraho umuriro muratera igihugu cy'u Rwanda nibyo yakomeje kugenda avuga. Ibyo ngibyo rero muri aka kanya nuko nguko bimeze nibyo bakomeje kugenda basubiza uyu mugabo Fresh Antoine Tshisekedi Chilombo wifuzaga kuba yakifashisha izi ngabo za SADC kuba yatera igihugu cy'u Rwanda. Ibindi bintu bikomeje kugenda bivugwa nari nakomeje kugenda nkomozaho nibijyanye n'abaturage babakatange abakasayi ndetse n'abanyayituri ubwo ni intara eshatu
burasirazuba bwa Kongo bwo baburi ku ruhande ngira ngo mba nabugarutseho bihagije abaturage rero duhereye ku baturage babakatange by'umwihariko twerekeza amaso yacu irubumbashi aherereye urugo rw'umugabo Moise Katumbi chipawe numwe mu bagabo b'abanyapolitiki bakomeye cyane batavuga rumwe na Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bamaze kuba rero bafatirwa umwanzuro na komisiyo y'amatora seni muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bavuga bati uyu mugabo nyuma yuko bigaragaye ko adashyigikiye ubutegetsi buriho birakwiye ko urugo rwe rukumirwa ndetse rukomeza kugenda ni nyine bakarugota abasirikare bakomeje kugenda barushyiraho bahitushyirwaho n'abasirikare ba FARDC uru rugo rero rwa Moise Katumbi ikintu kinini cyatumye barugota nukuba ngo uyu mugabo yaba ari umwe mu bari gukangurira abanyekongo kuhagurukira kurwanya ubutegetsi buriho uyu mugoroba rero ku itariki 9 makuru nkuzaniye ntabwo rwose ndi bubitindeho nuko umubare w'abasirikare bari bagose urugo rwa Moise Katumbi chipawe bamaze kongerwa urumva byiyongereye kamemo ndetse n'abaturage bakomeza kugenda bajya hafi aho ngaho bakomeje kugenda basimburana bavuga bati bamwe baze abandi basubire bajye mu turimo twabo ariko umuyobozi wacu Moise Katumbi nta uri bumuhohotere natwe turabyivangamo ubu tuvugana ndimo nkugezaho iyi nkuru abaturage nabo bakomeje kugaragaza yuko bashyigikiye ko Moise Katumbi yahabwa amahoro icyo gisirikare kiri ku rugo rwe kikavaho hanyuma ibijyanye n'umutekano bikagaruka ndetse ni nayo mpamvu bahisemo nabo kurarana n'abasirikare bati muharara natwe tuharara kugeza igihe muviriye ku rugo rw'umuyobozi wacu we never know mushobora kumugirira nabi so rero mumugirire nabi duhari mumugirira nabi natwe mutugirira nabi urumva abaturage rero bafashe umwanzuro nyamukuru bavuga bati twebwe turahari ntago mushobora guhohotera umukandida wacu kandi tureba tuhari kugira ngo dukemure ibyo bibazo byose bizakomeza kugenda biba nuko nguko bimeze hanyuma kandi ku rundi ruhande abaturage babakatange nuko nguko bimeze hanyuma abaturage babakasai abo mu ntara ya Kasai abo mu ntara ya Ituri reka tubitwarire hamwe dukubita tubangura abaturage rero bamaze kugaragaza yuko wenda ku baturage babakasai banyayituri bamaze kugaragaza yuko ibijyanye n'imikoranire yabo na Colonel Nanga dore ko yari yabasabye ko bakorana ndetse bakaba bashinga igihugu cyabo kigenga bamaze ko bamutera utwatsi rwose bamwe tubusabe bwawe ntago twabwizera kuko nimbora amaze gushinga umutwe w'inyeshyamba ntago twabyizera kuko ejo cyangwa ejo bundi ushobora kudusiga abaturage rero bamaze kuba batera icyifuzo cya Colonel Nanga utwatsi abaturage rero b'abanyakasayi batuye mu ntara ya Kasayi bamaze kuba bagaragaza ko bo bafite inyota nyamuneka ibintu bya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikomeje gufata indi ntera ati dufite inyota nk'iy'abaturage b'abanyakatanga bafite kuba twashinga igihugu cyacu ni kuba turambiwe ubutegetsi bw'igitugu ubutegetsi bw'akavuyo ntagaruko twanze igihugu cyacu muri rusange kuko igihugu turanagikunda abaturage batangaje ibyo ngibyo nabyo nta kintu ndi bubivigo reka mbishyireho akadomo mukanye ndi bubigarukeho izi ntara uko ari eshatu ni zimwe mu ntara zigaragara ko zamaze kuba zifata umwanzuro ntakuka wo gufata icyemezo cyo kuba bashinga Repubulika yabo yigenga ndetse itandukanye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ijyanye rero n'imirwano yabo ndetse no kwigaragambya bikomeje kugenda bigwamo abasivile benshi nubwo bakomeje kugenda bakora imyigaragambyo. Abasivile benshi rwose bikomeje kugenda bigaragara ko bari kugwa mu mirwano nako kandi bikomeza kugenda nanone bigaragara ko polisi y'igihugu mu bikorwa biraje inshinga ari ukugaragaza yuko aba basivile igomba kubatatanya ikoresheje ibyuka n'ibyuka bigirana mu maso ikoresheje n'izindi mbaraga z'umurengera mu rwego rwo kugira ngo bakomeze gukora ibikorwa byose byatuma aba baturage rwose bakomeza kugenda batatana bagahagarika ibijyanye n'imyigaragambyo nuko nguko bimeze muri aya masaha ni nibyo ngibyo bikomeje kuvugwa mu kanyana makuru yaranze umunsi ku isaha y'3 nibwo rwose ahangaha tuyakugezaho hanyuma reka tukwibutse ko byoroshye cyane kuba wakora ku ijambo subscribe nimba wafunguye ikiganiro ugakora no ku like biroroshye cyane hanyuma tukajya dukomeza kugenda tubana mu makuru yose dukomeza kugenda tukugezaho ni mu kanya gato cyane rero ku isaha y'3 ntuge kure yacu gahunda za twiga update zo zirakomeje.